Ubwami buzasimburana n'ubundi bwami. Ibintu byinshi twabonaga nk'ingenzi byataye agaciro. Harimo ibitambo n'inuma z'intungura. Gorigota wabaye indirimbo ndirimba umunsi ku munsi. Umusaraba niwo kimenyetso kitazibagirana mu mitima y'abakiriye intsinzi yawe, Yesu. Umusaraba niwo kimenyetso kitazibagirana mu mitima y'abakiriye intsinzi yawe, Yesu. Amina. Amen. Ubundi iyi ndirimbo hari ukuntu muyitangira mugenda, ukabona ni ibintu byiza cyane. Navuze ndetse nitugenda turaza kugarukira. Yes, indirimbo yitwa "Umusaraba Niwo Kimenyetso". Reka tubashimire mwese mugifite amahitamo rero yo kuba mukiri kuri BTV. Ngira ngo ni umugisha, ni umunezero tugizeho kwakira umusore urimo amavuta y'Imana, Imana yatoranije mu gihe nk'iki kugira ngo ayikorere. Nari nasezeranije abantu ko tugufite, watangira ubibwira. Nitwa Noel Mutagoma, ndi umuramyi, ndi umuhanzi uririmba indirimbo zihimbaza Imana. Yeah, ndumva ari byo. Ah, Noel Mutagomwa, ngira ngo ntabwo umaze igihe kinini cyane mu muziki, ariko aho waziye waje uzanye ibintu bifatika. Ngira ngo abantu bahereye ku ndirimbo babonye n'izindi bagiye kureba, turazibereka, ntabwo turi buzibahishe, bona ko waje mu muziki uzanye ibintu bifatika. Merci. Ah, oh, ngira ngo uje ukuze. Kubera iki? Impano nibwo ikiza, nibwo ukiyuvumbura, cyangwa uri muri ba bantu baba barahereye Sunday school, hanyuma bikaza kujya ku mugaragaro nyuma? Mu by'ukuri, kugira ngo umenye ko ufite impano bitwara igihe. Ariko nakuriye muri korali, nk'uko wari ubivuze, nakuriye muri Sunday school, njya muri korali y'abakuru. Urumva nakuriye mu rusengero. Ubundi naririmbaga, ariko ntararirimba ku giti cyanjye. Kuririmba ku giti cyanjye nabitangiye umwaka ushize. Umwaka washize? Yego. Nibwo washyize hanze indirimbo yawe ya mbere? Yego, iyi ngiyi mpoze ndirimba "Umusaraba". "Umusaraba". Ikimenyetso, yego. Niyo ya mbere. Iriya ndirimbo ko ari nziza cyane, ni gute watekereje kuririmba umusaraba? Ibitekerezo byayo, inganzo y'iriya ndirimbo, reka tuyivugeho gatoya, kugira ngo buriya hari ukuntu umuntu avuga ngo wenda tuvuge akaririmba indirimbo agamije guhumuriza abantu runaka, ariko ugasanga ni ibihe nawe yari arimo. Ariko ntabwo navuga ngo wari uri ku musaraba, ariko uko biri kose hari icyo wari uri kuwutekerezaho. Ni gute inganzo yayo yazamutse? Buriya rero, Kristo amaze gupfa nibwo twe twabonye gukizwa. Ni ukuvuga ngo agakiza dufite tugakura ku musaraba n'ubundi. Ku musaraba. Iyo ataza gupfa ntabwo twari gukizwa. So rero iriya ndirimbo nyiciyemo muri makeya, chorus yayo bavuga ngo kera habagaho ibitambo, inuma z'intungura, ibimasa, ariko aho Kristo apfiriye ntabwo byongeye kubaho. Ntibyongeye. Ndetse nkakomeza avuga ngo uriya musaraba ntabwo uzibagirana mu mitima yacu, twebwe abakiriye intsinzi ye. Nukuvuga ngo mu gitero cya kabiri ndavuga ngo we azira inenge yemeye gupfa ku bwacu. Mu yandi magambo, Kristo kiriya gikorwa yakoze ku musaraba, twe nk'abantu b'abakristo nicyo kintu duha agaciro, twumva ko yakoze ikintu gikomeye. Mu by'ukuri twari habi. Yeah, so rero niyo ndirimbo nifuje guheraho ya mbere, kuvuga umusaraba, usibye ko mfite n'izindi, wenda abadukurikiye baraza kugenda bazumva. Wow. Ngira ngo Noel Mutagomwa atugejejeho igitekerezo cyangwa se imvo y'inganzo y'indirimbo ye "Umusaraba Niwo Kimenyetso". Ngira ngo ni indirimbo nziza kandi yagushimishije cyane. Ngira ngo Olivier ku buhanga bw'ibyuma arakomeza agenda ategura indirimbo za Noel Mutagomwa. Ufite n'indirimbo nshyashya, by the way, so iyo nayo baraza kuyibona, turayivugaho. Nuko twari duhereye ku ndirimbo yawe ya mbere. Ngira ngo kuva muri iyi si y'ibyaha ukayicika ukaza gukorera Imana, reka hari ahantu uba wavuye, hari n'ahandi uba wagiye. Mu by'ukuri nk'umusore hari ibintu, hari imbogamizi, kuko hari uburyo uba ukwiye kwitwara nk'umuhanzi. Ni ibiki bikubangamira muri uyu murimo? Muri uyu murimo bo, nta kintu kirambangamira mu by'ukuri. Kuko mbifata nk'aho ari ibintu bisanzwe. Cyokora mba numva nageza ubutumwa ku bantu benshi cyane. Numva ko kugeza ubu ntabwo ndabona ibintu bimbangamira mu by'ukuri. Yaba studio, ngira uburyo nyipanga nkajya kuyikora, yaba kuririmbira abantu, nakumva ko nta mbogamizi ndabona zifatika ku buryo navuga ngo ni imbogamizi nini muri carrière. Yeah. Ubundi nk'umusore, byanga byakunda, uru ni urugendo rwo gukorera Imana, ariko hari ibintu byinshi biba biri kukureba. Ngira ngo indirimbo yawe irazwi, imaze kumenyekana. Byanze bikunze ubu hari abantu benshi barimo barakureba, kandi uko umuntu agira inshuti nyinshi, cyane cyane nkawe nk'umusore, tutabiciye ku ruhande, ubu n'abakobwa batari bakuzi ubu barakuzi. Kandi mu gihe cyawe, sinzi niba navuga ngo biba biri ngombwa, ariko ntabwo kubavugisha biba ari bibi. Ariko uko biri kose, umanaginga gute, ukontorora gute ubwo buzima kugira ngo butica ubuhamya bw'ubukristo bwawe? Mu by'ukuri buriya ikikubaho ni ikiba kigusanzwemo n'ubundi. Navuga ko nk'abo bakobwa wari uvuze, iyo wahisemo wenda umwe, ni urugero, bituma abandi batabasha kwinjira byoroshye. Iyo utaranahitamo nabwo, usenga Imana ikaguhereza ujyanye nawe mu by'ukuri, utazatuma ugaragara nabi. Wica ubuhamya. Wica ubuhamya. Hanyuma umbabarire, ndakubaza byinshi bigiye bitandukanye. Hari abahanzi benshi bagiye baza nk'uko uje, bagakora ibintu byiza, ejo bagahita bibagirana bakagenda. Gusa wowe uje neza, kuko uje uduhereza ibihangano byinshi bitandukanye, ubona ko ufite gahunda. Ariko muri gahunda ufite, byanga byakunda habamo inkomyi. Hanyuma rero inkomyi zibaho, kuko hari n'abandi bakubanjirije bagiye bagira izo nkomyi. Ni iki wigiraho kugira ngo ibyo bintu nibigera uzamenye ko ufite amasomo ahagije mu rugendo? Mu by'ukuri ubuhanzi ni ikintu kitoroshye. Akenshi ubona umuhanzi aba agamije gutanga ubutumwa ngo bugere ku bantu bose. Hariho rero utabasha kubugeza aho bugomba kugera, akumva acitse intege, cyangwa se agahura n'amagorwa runaka akabivamo, cyangwa se akaza ashaka indonke runaka, iyo atazibonye nabwo abivamo. So navuga ko rero iyo ukoze umurimo w'Imana witayeho, ari cyo washyize imbere kuruta wenda inyungu zishobora kuvamo, ubwo ndavuga in terms of money, bituma ukomeza urugendo. So navuga ko rero mbyigiraho, numva ko ngomba gukomeza gutera intambwe ntitaye ku mbogamizi zishobora kubaho, kuko turi mu isi dufite. Hari indirimbo nshya ngiye kuzasohora nayo ibivugaho. Ko turi mu isi. Ndetse niyo bagiye gukina mu kanya ivuga ngo "Haratsinda intwarane", ivugaho. Olivier aba nayitegura. "Haratsinda intwara", ariko mbere y'uko ayikinira, abanza uyituririmbireho. Yego. Iyo rero mvugaho, mvuga ukuntu urabona duhora twizihiza amasabukuru, twizihiza amasabukuru, wagize imyaka 11, 2, 3, ariko mu by'ukuri ntabwo uba uzi iminsi isigaye imbere. Iyo "Haratsinda intwarane", ndavuga ngo nzi iminsi maze, ariko sinzi iyo nsigaje kubaho. Yansigaje kubaho. Nkasaba Kristo kumbanziriza imbere, kuko hatsinda intwarane zamunambyeho. Ndetse iyo ngiye gusoza ndavuga ngo intwari zo zarananiwe. Gusoza ndavuga ngo wasiwe, icyampa nkazatandukana nawe utanyambuye ubwiza nahawe n'Umuremyi. Amina. Bivuga ngo izo challenges duhura nazo ku isi, ariko noneho Kristo iyo umufite, wambara imbaraga zituma ukomeza urugendo rugana mu ijuru. Yeah. Yes, ngira ngo ni indirimbo nziza cyane. Reka ngusabe uyiririmbe, hanyuma Olivier ndabizi yamaze kuyitegura. Ukimara kuyiririmba ahita ayizamura, hanyuma abantu bayikurikirane. Tugaruke nyuma y'iyo ndirimbo, dufite byinshi tugiye kuganira na Noel Mutagomwa. Ndagusaba kugira ngo ube uri hafi, ushobora no kuba wamuhamagara, telefone nayizanye: 0787273030. Ganira na Noel Mutagomwa. Igihe tuba dufite murabizi ko kitaba ari kirekire, ariko waba umwe, waba babiri, ushobora kubariza n'undi, hanyuma agire ibyo akubwira. Nakubwiye ko njye nshobora kumubaza ibyanjye, ariko nubwo nshobora kumubaza ibyo ukeneye, ariko si byose. Nawe hari icyo ukeneye kumenya, cyane nk'umuhanzi mushyashya kandi uzanye ibintu byiza, arahari kugira ngo agende agusobanurira. Nimero Olivier azishyira kuri screen kugira ngo uzirebe. Ni nimero ushobora kwandikira kuri WhatsApp, ni nimero ushobora guhamagara, hanyuma ukaganira na Noel Mutagomwa live. Hanyuma hari n'ubwo ushobora kumubwira ati "Ongera undirimbire ku musaraba" cyangwa se "Undirimbire kuri iyi", ayikuririmbire live. Niyo mpamvu tumufite aha ngaha, ntabwo aducika, nanaducika aragenda ibyo tumusabye abiduhaye byose. Reka uririmbe, hanyuma uririmbe ku iyo ndirimbo nshyashya. Olivier nawe aba ayishaka, yitwa "Haratsinda intwarane". "Haratsinda intwarane". Olivier nawe ayishaka, urangiza kuririmba ahita ayizamura. Yego. Nzi iminsi maze, ariko sinzi iyo nsigaje kubaho. Mbanziriza imbere, haratsinda intwarane. Intwari zarananiwe. Wasiwe, icyampa nkazatandukana. Nawe utanyambuye ubwiza nahawe n'Umuremyi. Nzi iminsi maze, ariko sinzi iyo nsigaje kubaho. Mbanziriza imbere haratsinda intwarane, intwari zarananiwe. Wasiwe icyampa nkazatandukana nawe utanyambuye ubwiza nahawe n'Umuremyi. Nta miringa, nta n'izahabu, nta n'amafaranga atanga iherezo ry'ubuzima, kuko nzi neza yuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Benshi basiganiwe mu by'ubutunzi no gushaka imbaraga, batakaza kuguma mu isezerano. Wasiwe winduhiriza umutima, sindambiwe, ndakomeje, kuko umuntu w'imbere arushaho gukomera. Sinzananirirwa mu rugendo, nzagerayo. Nzi iminsi mpaze, ariko sinzi iyo nsigaje kubaho. Mbanziriza imbere haratsinda intwarane, intwari zarananiwe. Wasiwe icyampa nkazatandukana nawe utanyambuye ubwiza nahawe n'Umuremyi. Amina, yes. Iriya ndirimbo yindi ifite amashusho nayo yitwa ngo "Iziyerekana". Yo nayigeneye abantu bafite ibibazo mu buzima, ugasanga nta cyizere afite cy'ubuzima. Niyo mpamvu ngo Imana iziyerekana, ndetse nkavuga ngo mu gihe utazi nanjye ntazi nibwo iziyerekana, kuko hari igihe dusaba Imana tugashaka no kuyititiriza kugira ngo idusubize. Tuvuge niba uyisabye ikintu, ukibwira ko ibiti kigusubiza uwo munsi. Ako kanya. Ako kanya. So rero mbwira abantu ngo Imana iziyerekana mu gihe cyayo. Wowe tegereza, komeza usenge. Ni indirimbo nziza cyane, ndatekereza iri buze kubashimisha. Yes, Imana iziyerekana. Hari abantu baba bazi ko kujya mu muziki hari ikindi bisaba. We witinyutse gute kugira ngo ugere mu muziki? Hari abandi bari inyuma bumva baririmba. Hari igihe mpura n'umuntu kambwira ngo mu by'ukuri ngo mfite impano, ngo hari igihe mba mfite agakayi nandika, ngo nkumva biravamo, ngo ariko se ngo buriya ngo kuririmba ngo ni gute? We witinyutse aka kanya kugira ngo ube wibona muri iki kibuga? Bo ntago biba byoroshye kuba ngo gutangira carrière Ese ko ufite y'umuziki. manager? Ariko niyo utaba ufite, bisaba gusa kumva ufite commitment, kumva uhamanya n'umwuka ko ugomba kubikora, ukumva ko mu by'ukuri icyo ugiye gukora ari igikorwa wahamagariwe, atari ukuvuga ngo wenda ni akazi cyangwa se urabishakamo amaronko cyangwa se iki. Ntabwo biteye ubwoba. Kwitinyuka niryo banga, nirwo Kwitinyuka niryo rufunguzo. banga. Ikindi kandi, gusenga. Gusenga. Ukareka Imana ikaza muri wowe, ikaguha ibyo ubwira abantu, kuko burya baba barumvishe byinshi, biba bikeneye kubaha izindi message zongera kubasubiza ku bwami bw'Imana. By the way, ubutumwa mba numva nshaka gutanga ni ubwongera kugarura igitinyiro cy'Imana mu bantu, ndetse bwongera kugaragaza ko Kristo ari we ufite ubuzima bwacu nk'abakristo. Nkongera mvuga ngo Kristo niwe nyine tuzanyuraho tujya mu ijuru. Abantu bajye babyibuka. Nkongera nkashaka ubuhamya, mbese mba nshaka gutanga n'ubutumwa mvuga ngo bongere babibuke ko Imana twebwe iyo tubonye tubona nk'abanyabyaha, ariko iyo tuboneye kuri Kristo ibona ko turi abere. Turi So intungane. rero navuga ko ngerageza guhuza ibyo bintu bitatu. Umuntu ahurira he n'Imana? Biraca he kugira ngo ahure n'Imana? Ni kuri Kristo. Inzira. Inzira. Hanyuma bavuga ngo ese noneho Kristo kugira ngo umuceho ni gute? Ni uko ugomba kuba intwarane nyine, ukamunambaho. Haza ibikomeye, Ukamufata, ukamunambaho, ukamukomeza. ukamufata, ukamukomeza, kuko niwe nzira y'ukuri n'ubugingo. Hanyuma ntabwo nibagirwa n'abandi bafite ibibazo, nk'indirimbo tugiye kumva "Iziyerekana". Bavuga ngo hari umuntu utitiriza agasenga yo gukesha, ariko akabona abantu bandi nyine baragenda bazamuka, we nta kintu abona. So naho ngo Imana izakwiyereka, humura. Hanyuma uraza kuturirimbira kuri "Iziyerekana", nubwo waririmba refrain gusa, ariko nicyo uri kubwira umuntu wabonye ku musaraba, akabona iya kabiri, akabona iya gatatu, akumva aragukunze, by'umwihariko uwo muntu umugenera ijambo. Uwo muntu ndamushimiye cyane. Hari n'abajya banyandikira, hari abajya bampamagara, ndabakunda. Wenda hari n'abo tutabasha kuvugana, wenda ndaza kubaha imbuga bashobora kujya bambonaho. Cyokora bashobora kujya banyandikira kuri Noel Mutagoma. Wandika Noel Mutagoma, yaba YouTube, yaba Facebook, yaba Instagram, ahantu hose ushobora kwandikamo gutyo tukaba twavugana. So ikintu nababwira rero ni ukuri, bakomeze bumve ubu butumwa ndetse babusakaze, kuko burareba ingeri zose, hatavuyemo n'umwe. Ikindi nababwira ni bareka dukomeze dukorere Imana, dufatanye muri uru rugendo, tuzagerayo. Ah, yes, tuzagerayo. Ngira ngo ni ibintu biba bikomeye cyane mu bantu, mu basitari, mu bantu bari hejuru. Uko biri kose, ku rwego ugezeho, oh, ufite management? Oh, yeah, mfite umuntu umanaginga, ukurikirana ibikorwa byanjye, ukurikirana uko nitwara, ugira inama muri rusange. Okay. Ah, hanyuma mu bandi bari hejuru, mu basitari muri rusange, haba aririmba gospel, haba ataririmba gospel, haba ari umupasiteri, haba kugeza uyu munsi, ninde muntu wagira icyo uvuga, washimira, ariko akaba agira icyo yakoze cyangwa ijambo yakubwiye kuri wowe muri uno murimo watangiye? Ni abantu benshi, kuko abenshi barampamagara, bakampa impanuro, bakambwira wakoze ibintu byiza, komerezaho, niba uvuze uyu munsi ku isi. Ndavuga ati noneho uzaririmbe no kuri Satani n'umubiri, kuko nibo banzi batagufite. Urumva izo nama mba zikeneye. Baratandukanye. Harimo nk'itorero ryanjye nayishimira, Worship Center Kanombe. Ndashimira n'uwo muntu nahuye managinga, ugendana nanjye mu buri Jado. munsi, Jado Office. Jado Office. Hanyuma ndashimira na team yanjye muri rusange, abankorera amashusho, Karenzo, Martin ukora ama audio. Yego, Martin Izindi eshatu Mugisha. zose nibo bagiye bazikora. Nabo sinabura kubashimira. Kuvuga ngo mfite abantu mu by'ukuri bangaragiye, bamfasha gutambutsa ubutumwa bwanjye nisanzuye. Ah, yes, ngira ngo ibintu biba biri kurushaho kuba byiza cyane, urumva ko uba ugaragiwe. Hanyuma turirimbire kuri iyo ndirimbo refrain wenda, hanyuma ku buhanga bw'ibyuma Olivier ahita ayituzamurira, tuze kugaruka noneho tugira ibyo tuvugaho, cyane ko amasaha bari no kugenda. Hanyuma turirimbire kuri iyo ndirimbo. Ibya kera ntubyiteho, kandi ibyashize we kubyibuka. Dore ngiye gukora ikintu gishya mu buzima bwawe, kizaduka kandi bose bazakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembesha imigezi mu kidaturwa. Mpanga amaso, nanjye ndaje aho uri, nkurwanirire. Mu gihe utazi nanjye ntazi, Imana iziyerekana mu gihe cyayo, isezerano rizasohora tuza. Hey, Imana iziyerekana mu gihe cyayo, Imana iziyerekana mu gihe cyayo, Imana iziyerekana mu gihe cyayo. Yes, ngira ngo Noel Mutagoma aza atubwira ngo Imana iziyerekana. Ese indirimbo nziza cyane, brother. Merci. Nziza ni ukuri, kandi Thank you. ukomereza aho. Imana ikomeze gushyiremo amagambo y'ubwenge abantu bakeneye kumva, imitima ishaka. Buriya hari umuntu ubundi gufashwa ni iki? Ni uko ijambo uba uryumvise mu gihe umutima ukeneye kuryumva, kuko rigusanze mu bintu nyine bihwanye n'uko iryo jambo riri, hanyuma ukumva nyine riragufashije, urahindutse. Imana rero ikomeze iguhereza amagambo imitima ishaka muri ino minsi, hanyuma abantu bazikunde kandi kwagure ku buryo bugiye butandukanye. Hanyuma ngira ngo twagiye tuganira byinshi bitandukanye, ariko kandi shimira umuntu ukiri kumwe natwe, wagiye wihanganira ibibazo byose bigiye bitandukanye bya tekinike. Turacyari kumwe na Noel mu ndirimbo ze eshatu, turazirangije kandi zizajya zikomeza zigenda zitambuka mubana nazo. Ngira ngo iyo wakunze umuhanzi udusaba indirimbo muri buri kiganiro icyo ari cyo cyose, kandi tukayiguhereza iyo wayibonye ahangaha iba ihari. N'ubundi dukomeza kugenda tuzikina no mu bihe bitandukanye. Reka dukomeze rero, kandi tukubwira ngo Noel Mutagoma ari hano. Hanyuma ushobora kandi kuba nawe umukunda, wanyarukira kuri social media ziwe nk'uko yagiye abikubwira. Bavuga social medias. Social media muri rusange. Amenyereye kutwongeraho yasa. Okay, wajya kuri social media ziwe, hanyuma kuri YouTube ni Noel Mutagoma, niko watubwiye, hanyuma ugakora subscribe. Biba bigoye ngo umuhanzi yisabire subscribe, ariko ngiye nkunda kuzibasabira kuko zirakenewe, ni rwo rukundo rwa mbere. Biragoye aka kanya guhita utekereza kumwoherereza nk'100,000 ngo asubire muri studio, undi nawe yohereza ibindi 100, ariko biroroshye cyane kubyumva gusa ugafungura telefone yawe ukamuhereza subscribe, hanyuma niyo nkunga ya mbere, hanyuma ugafata n'indirimbo yakoze ukayisharinga hirya hino, kuko inyungu y'umuhanzi ni ukugira ngo ubutumwa bubashe kugera kure. Hanyuma ugafata iyo ndirimbo rero ukayisharinga, ukayigereza hirya hino ku nshuti zose uba ufite, zikumva ubutumwa. Icya mbere umuteye inkunga, icya kabiri ukoze umurimo w'Imana wo kumufasha kwamamaza ubwami bwiza no kugeza ubutumwa kure ku bantu yumva, ku bantu Imana ishaka ko ubwo butumwa bugeraho, hanyuma bakabageraho ubigizemo uruhare. Ni umugisha munini kandi ukomeye nawe ubukoze. Hanyuma rero ngira ngo hari byinshi twagiye tuvugira aha, ariko hari n'ibyo tutagenda utavuze. Muri ibyo wumva ari ikihe kindi twagenda utavuze? Bo, numva ibyinshi twabivuze. Twagerageje kubwira abantu aho bashobora kudusanga, twagerageje kubabwira, kubereka ibihangano muri rusange. Ndagira ngo bagerageze bafate ubutumwa babusakaze, babwire bagenzi babo ko Kirisita akigira neza. Babwire ko bagenzi babo Kristo Imana akigira igihari. neza. Yego, hari igihe kigera ukagira ngo nyine yarakwibagiwe cyangwa se ntabwo igihari. Bakagira ngo aheruka imirimo cyagiye akigenda hejuru y'amazi gusa, cyangwa Bakagira ngo, azura abapfuye n'ubu rero baraza. aracyakora, arahari. Kugira ngo rero abantu bakomeze basangize ubutumwa, ni ukuri twongere tugaruke ku isoko, twongere dushime Imana, twongere dusenge, twongere tubone ko Imana natwe tubone. Navuga ko ni ubwo butumwa nabaha muri rusange, twongere dukizwe mu by'ukuri. Yeah. Hanyuma icyo wasaba abafana bawe, uje mu muziki ukeneye abantu cyane, ukeneye abantu, andi maboko magari, icyo wasaba abantu muri rusange? Abantu muri rusange ni ukudushyigikira. Rwose turahari gukora umurimo w'Imana nta kiguzi. Cyokora icyo nabasaba, nk'uko wahoze ubivuga, bashobora kujya ku mbuga zanjye nkoranyambaga, cyane cyane by'umwihariko YouTube, buriya niyo YouTube. ihita iza imbere. Bajyeho barebe ibihangano byacu, inama zanyu tuba tuzikeneye, banakore subscribe. Ni inkunga nayo ikomeye, and bakomeze kuduteza intambwe. Nuko wenda byagiye bipfapfana, ariko twari navugana nabo kuri telefone ahari, Yego, cyane hanyuma rwose. tukumva ibitekerezo byabo, bakomeze batugire inama. Nanasaba imbabazi ku bantu bahamagaye, bari benshi, ariko tekinike yagiye idutenguha ku buryo bitagiye bishoboka. Bahamagaraga twavuyeho ku buryo butari bworoshye, ariko ubutaha bizaba bimeze neza. Sure, yeah. Ya, kuko nawe Mutagoma aracyahari kandi ibihangano byo Imana iracyabimwuzuza, urumva ko turacyari kumwe. Ya. Hanyuma mu bahanzi usanze muri iki kibuga ni benshi bagiye batandukanye, hari abasitari bari hejuru yawe cyane, bageze ku rwego rwiza. Ni iki wasaba abahanzi muri rusange? Abahanzi, kubasaba, so babasaba iki? Cyokora ndumva abahanzi, nabasaba gukomeza uyu murimo. Mu by'ukuri tugeze abakunzi bacu, apana ibyo by'imiti ibyo bashaka kumva, ahubwo tuvuge icyo ijambo ry'Imana rivuga. Tugerageze gufata ijambo ry'Imana turyimike mu mitima y'abantu kuruta kubahereza ibyo bashaka kumva. So rero abahanzi muri rusange baba bafite ijwi rigera kure. Ndagira ngo ibyo bageza kure bijye bari ibigera kure koko, ari byo Imana ishaka kubigera kure. Hanyuma ikindi nababwira, wa mugani wawe ko tugenda tuzamuka hejuru, dukomeze guca bugufi, ibyo Imana ikunda. Kandi ndabakunda cyane, Imana y'umugisha bari. Urakoze cyane. Hanyuma ijambo rya nyuma dusoza, Noel Mutagoma, uyu turi muri 2022, 2025 n'imyaka 2 izaba ishize, tukwitege gute? Uzaba ugaragara gute? Izina ryawe rizaba rimeze gute mu rutonde rw'abahanzi? Ukurikije uburyo wumva ushaka gukoramo ibintu, reka twihe vision y'ubuhanzi bwawe bw'imyaka 2, abantu bakubone, bazaba bakubona gute? Bo, mu myaka 2 iri imbere, ndumva ndateganya kubahamo album. Urumva no gukomeza kugaragara mu by'ukuri, ibihangano byiza, uko bagenda bampa inama. Burya hari n'igihe erega igitekerezo kiva ku byo abakunzi bawe bakubwiye. So rero numva ko mu myaka 2 iri imbere nzaba nkiri mu murimo ndetse nkukomeje. Ikindi numva ko Imana izaba ikiri kumwe nanjye muri byose. Numva ko mu by'ukuri nta kuva muri uyu murimo, kuko ariwo twahamagariwe. Ikindi, muri iyo myaka iri imbere, numva ko nzaba maze gushinga imizi, noneho maze gushinga imizi aho urabona hari ukuntu iyo ugitangira ukora igihangano ushaka wenda ko kigera ahantu runaka, kikamenywayo n'umwe cyangwa na babiri. So numva ko rero mu nzozi zanjye mba numva ko nzakora ikintu kigari, aho umuntu wese w'umukristo azajya yumva ubutumwa mu by'ukuri bwasohotse, ntavuga ngo numvishe ibingibi, nzumva ubutumwa ngeze ku rusengero ku cyumweru. Nicyo cyifuzo mba numva mfite, ko abarokore, abantu bumva ibyo dukora, abantu tugarura kuri Kristo, bumva ubutumwa mu buryo buboroheye. So rero numva ko icyo gihe nzaba mfite uburyo bwo kugira ngo mubasakazeho buhagije. Yeah. Yeah. Reka tugushimire cyane rero, kandi twizera ko uri kumwe natwe n'ikindi gihe wagaruka, tukabasha kugira byinshi twongera kandi kuvugaho no mu bikorwa byawe byinshi bitandukanye uzaba uri kugenda ukora. Turi kumwe nawe kandi natwe uri kumwe natwe, kuba waza ukagira ibintu byinshi wereka Abanyarwanda, kandi indirimbo zawe bazajya bakomeza kuzikurikirana. Reka nsaba abantu rero bakomeze kugutera inkunga ndetse no kugukurikirana kurushaho. Ibi ni inshingano z'umuntu wese ukunda Imana, ukunda umuziki muri rusange, kuko n'ibindi bitavuga Imana barabireba, nkaswe ibi ngibi bizana abantu. Reka no kuvuga ngo bizatugeza mu ijuru, ahubwo bituma abantu bahinduka bagakora neza. Ngira ngo rero byo byakwiye kurebwa kabiri cyangwa se inshuro ebyiri z'ibyo tureba ibindi bigiye bitandukanye. Reka nshimire umuntu wese rero wadukurikiranye kuva dutangira, akihanganana natwe tukaba dushyizeho akitso ku kiganiro cyacu. Nkunda kuvuga akitso kuko ibiganiro byinshi biba bizakomeza. Tukaba dushyizeho akitso. Ngira ngo ikiganiro ni Mu Ngamba. Njye na Rizzi Habi, nari ndi kumwe na Noel Mutagoma. Noel Mutagoma. Hanyuma ni kuri BTV. Mbabwira ngo Imana ikomeze kubagirira neza, ariko kandi nkwibutsa ko ushaka kwamamaza, ni benshi bari kugenda baduhamagara, ariko nawe ushaka kwamamaza, ntabwo amarembo aracyari magari cyane. Nimero zo kwamamaza ni 0787273030, 0787273030. Ndabizi ni ko Olivier yaba yamaze guhita azishyira kuri screen kugira ngo dusoze unazireba, hanyuma wazihamagara ukatubwira tukakwamamariza. Ni umugisha ukomeye kugira ngo dukorane kandi bizinesi yawe yaguke igere kure ku bufatanye bwiza bwawe ndetse natwe. Byose ni umugisha nyine dukura ku Mana, ndetse byose ni ibifataniriza hamwe kugenda bituzanira ibyiza. Reka tugushimire kandi wowe wari udukurikiye, tukubwira ngo Imana ikomeze kukugira neza, kandi ukuboko kw'Imana ugenda ukubona mu bikorwa byawe bya buri munsi. Ikiganiro nakagaruka. Reka nkubwire ngo ciao ciao.